Ingingo urukiko rw'ikirenga rwafashe umwanzuro uko zikorwa mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange n'iya 233 ijyanye no gukoza isoni abayobozi b'igihugu n'abashinzwe umurimo rusange w'igihugu uko kwidafata abantu kimwe ikanabangamira ubwisanzure bw'itangazamakuru n'ijana 54 ijyanye no gusebya mu ruhame imihango y'idini. Nubwo ariko urukiko rw'ikirenga rwafashe umwanzuro wo kugumishaho ingingo ya 236 irebana no gutuka cyangwa gusebya Perezida wa Repubulika muri uyu mushinga w'itegeko, iyi ngingo nayo yakuweho. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutabera Uwizeyimana Evode asobanura ko abantu bakomeje kugaragaza ko nayo ibangamye. Ingingo ya 236 yari ingingo yerekeranye no gutuka cyangwa gusebya Perezida wa Repubulika. Nubwo rero urukiko rw'ikirenga rwanzuye ko ingingo yo itanyuranyaga n'iya 15 n'iya 18 z'itegeko nshinga, twasanze nayo ikwiye kuvanwamo bitewe n'uko abenshi mu bo ireba bakomeje kugaragaza ko ibangamiye ubwisanzure, turavuga cyane cyane abanyamakuru, abandi bashaka gutanga ibitekerezo byaba ari ibinenga institution du chef de l'etat en tant que tel, kuko iyo bavuze Perezida wa Repubulika icyo abantu bagombye kumva ahangaha ni uko ni institution, ntabwo Perezida wa Repubulika bivuga umuntu runaka. Bityo rero tukaba dusanga iyi ngingo nayo ikwiye kuvanwaho. Itangazo ryashyizwe ahagaragara na Perezidansi ya Repubulika ku wa 25 Mata 2019 naryo ryagaragazaga ko Perezida wa Repubulika atemeranya no kugumisha iyi ngingo mu mategeko mpanabyaha kuko ari imbonezamubano kandi ko bikwiye gukomeza kuganirwaho. Izi ngingo kimwe n'ijana 36 n'ijana 40 zari zaregewe urukiko rw'ikirenga na Maitre Mugisha Richard wagaragazaga ko zinyuranyije n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Izi ngingo zo zikaba zaravuguruwe. Uyu mushinga w'itegeko ugiye gusuzumirwa muri komisiyo ibishinzwe mbere y'uko wemezwa n'inteko rusange y'umutwe w'abadepite ugahinduka itegeko.